نعم، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، تكونجيك الشمير الله سبحانه وتعالى دوسر إلى مهرن مجيشا وسوزر جئن هنغن هنوزي محمد بن عبد الله wenawe n'abasangiranye ndobe abamukurikiye ndetse n'abazamukurikira kuri uwo murongo dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira mu bakurikiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bakirinda ibihimbano bakagendera kuri suna ziwe yasigiye abasangiranye ndobe ndetse na ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dukomeje n'isomo ryacu rya hadith, aho dukomeje kuri hadith yacu ya kabiri, hadith ihambaye cyane, hadith buri muislam aramutse ayitekerejeho yatuza kandi ibada ze zatungana. An Aisha radiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. متفق عليه. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، رواه البخاري ومسلم. بيتر تكري عائشة radiyallahu anha imana imwishimire mama wabemera mana yaravuze ati intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze iti umuntu wese uzazana igihimbano mu Islam ma laysa minhu kandi kitarimo fahuwa raddu wo icyo gihimbano cye kizamugarukira. No mu yindi mvugo iboneka muri Bukhari na Muslim, ngira ngo mwamaze kumenya agaciro ka hadithi iboneka mu gitabo cya Bukhari na Muslim. Noneho hadithi nk'iyi ngiyi ihambaye cyane iri mu bitabo byombi, iboneka muri hadithi muri Bukhari ikaboneka no muri Muslim. Hadithi ikomeye cyane, hadithi yizewe nta gushidikanyaho amagambo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. No mu yindi mvugo ati man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Nanone intumwa y'Imana yaragize iti umuntu uzakora igikorwa kitari mu byo twazanye uwo icyo gikorwa cye kizamugarukira. Ni ukuvuga ngo ntago azagihemberwa. فبعض من المسلمين يبتدعون في دين الله بامي مو اسلام وراكوسا وكازانا ابيهم بانو مو دين يو اسلام ويظنون انهم يثابون في فعلهم البدعات والمحدثات وكاني بيشيوكو ني باكورا ابيهم بانو babona ibihembo ibyo byaduka bazanye mu dini w'Islam bakibesha bakabeshera Allah bagakeka yuko bashobora guhemberwa ibyo bihimbano byabo. Ariko uko no kubesha gukomeye cyane, ahubwo iyo umwe muri bo asobanukiwe akaba yaramenye hadithi nk'iyi ngiyi ahubwo abona icyaha gikomeye kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala muri Qur'an yabwiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati al-yawma akmaltu lakum dinakum, ngo uyu munsi nabuzurije idini yanyu, bivuze ngo nta nyongera yindi hari. Wa atmamtu alaykum ni'mati, kandi ndabagezaho cyangwa se ndabuzuriza
ingabire zanje kuri ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ndabaha ingabire zanje. Imana rero yavuze yuko yamaze kutwuzuriza idini, idini iruzuye, ntabwo ikeneye ibihimbano, ntabwo ikeneye inyongera. Twabonye ko kugira ngo ugire intsinzi cyangwa se uwe uri ku murongo w'ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yifuza, nuko ugomba kugendera kuri Qur'an ndetse na hadithi zinumwa Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi nizo zikwigisha imigenzo, sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bamwe mu Bayisilamu rero bakaba bibesha yuko nibahimba ngo bari kwiyegereza Allah ngo buriya ngo Imana irabikunda. Abadan, ntabwo Imana ibikunda, nta nubwo Imana ibyishimira, naho ntaho waba utandukaniye na babandi mu yandi madini bagenda bahimba, bagihimba ibitari no mu bitabo byabo cyangwa se n'ibirimo ntibabikurikize, ntaho waba utaniye nabo. Twebwe rero idini yacu iruzuye, idini ya Allah subhanahu wa ta'ala, idini yamanuwe na malaika Jibril. Qur'ani huko twabibonye yamanuwe na malaika Jibril ayizanira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Intumwa y'Imana itwigisha ko tugomba gusenga no kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitaraje muri Qur'an nikize no muri hadithi, urashaka kugihimba ugendeye kuki? Ibyago n'akaga gakomeye cyane biri kubahimba mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, biri kubahimba mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muri hadithi nunga Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku munsi w'imperuka ubwo intumwa y'Imana izahabwa umugezi, man shariba minhu, uzanywa kuri uwo mugezi ntabwo azongera kugira inyota. Abantu bazaba bafite inyota nyinshi cyane. Ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abamwemeye bamwe kuri uwo mugezi, ariko igitangaje ku munsi w'imperuka hari abazabuzwa kunywa kuri uwo mugezi, kandi ari abayisilamu. Ari abaki? Ari abayisilamu. Barasaraga gatanu ku munsi, barafungaga, baratangaga isadaka, ariko nibajye kunywa kuri hawd, kuri uwo mugezi, birukanwe. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ishake kubavugira kugira ngo wumve noneho ububi bw'ibihimbano. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam izashaka kubavugira, ibavugira iti abangaba ni ummati n'umuryango wanjye, ariko azasubizwa ati innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wa mu byukuri we Muhammad ntabwo uzi abo bantu urimo uravugira, ntabwo usobanukiwe ibyo bazanye mu bihimbano nyuma yawe. Ibihimbano rero ni icyaha gikomeye cyane bavandimwe wa Islam. Guhimbira Allah, guhimbira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ati inna al-kadhiba alayya laysa ka kadhib ala ahad, ngo mu byukuri kumbeshera njyewe ntago bingana no kubeshera undi wari we wese. Birikumvikana? Arangije aravuga ati man kadhaba alayya muta'ammidan, uzambeshera abigambiriye falyatabawwa maq'adahu minan nar, ngo aziteganyirize icyicaro cye mu muriro. Uzambeshera agize iki? Abigambiriye aziteganyirize icyicaro cye mu muriro. Kugambira kubeshera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, uzana ibihimbano, uzana ibada tigeze azana, urumva utari kwishyira mu bibazo muvandimwe muislamu? Ese ntabwo Qur'an iguhagije? Hadithi ntabwo ziguhagije ku buryo wumva ko hari icyo wazana mu dini y'Imana kitarimo? Ubwo ni ubuyobe ukomeye cyane. Walidhalik, ni nayo mpamvu yaqulu al-ulama, abamenyi bavuga ko umuntu wa bid'a, umuntu ukunda ibihimbano, umuntu w'ibihimbano ngo ari mubi kuruta n'umuntu ukora ibyaha bisanzwe.
umuntu ukora ibihimbano ngo ni mubi kuruta ibyaha limadha kubera iki bavandimwe islam ngo kubera ko umuntu ukora ibihimbano aba yumva ari muri ibada aba yumva ari kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala akumva ko abihemberwa ngo gukora tauba kwicuza kuri we biragoye cyane bigize iki biragoye walidhalika aghlabuhu yamutuna wahum fi bid'atihim ninayo mpamvu benshi muri bo bapfa bakiri mu bihimbano byabo bapfa bakiri mu bihimbano byabo kubera ko bibeshya yuko ngo bari kugaragira Allahu subhanahu wa ta'ala kandi bari mu makosa nta gihamya nimwe bafite nta dalil min al-Qur'an na dalil bafite muri Qur'an wala min sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam nta nubwo bafite gihamya mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko bagakomeza bagakora ibihimbano bitandukanye nibyago rero n'agahinda kuri abo ngabo Allah turinde kuba muri bo Allahumma Allahumma amin idini imana rero iruzi bavani wa islam intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo taraktu fikum mbarekeye ibintu nimuramuka mubifashe mukabikomeza falan tadillu abada ntabwo muzigera muyoba na rimwe yavuze iki yaravuze ngo kitabullahi wa sunnati ngo ni igitabo cy'Imana Qur'an ndetse n'imigenzo yanjye ikitari muri Qur'an ni kiye mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam icyo kibari igihimbano niba ari ikintu kitakozwe n'abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nkiri muri Qur'an intumwa y'Imana ntiyakivuze nta n'umusahaba n'umwe wigeze agikora kubera ko abasahaba niba babanye n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam icyo cyari igihimbano gikomeye cyane mu Islam ategetswe kukigendera kure abamenyi bakavuga rero ngo umuntu ukora ibihimbano aba ari namubikuruta ukora ibyaha bisanzwe kubera ko umuntu ukora igihimbano yibeshya yuko ari muri ibada akenshi n'ubundi apfa ari mu bihimbano ariko umuntu ukora wakoze icyaha gisanzwe kabone nubwo cyaba mu byandenga kamere ababizi ko ari gukosereza Imana Allah subhanahu wa ta'ala akanicuza uwo nguwo agira n'amahirwe yo kuba yakwicuza tauba ye ikaba yakwakirwa agapfa yaravuye muri icyo cyaha biri kumvikana abayisilamu aho ngaho niho abamenya kuvugira ko bida ari mbi cyane no kuruta ibyaha bindi bigaragara mu wundi buryo kubera kuri kubeshyera Allah subhanahu wa ta'ala Allah turinde kuba mu banyabihimbano naam reka dutange ingero mu bihimbano kugira ngo abantu bamenye uko bagomba kwirinda ibihimbano biri kumvikana kera wenda bitari muri ibi bihe turimo mu bihimbano byajyaga bikunda gukorwa harimo kuvuga umugambi bajyaga gusara ikavuga ngo ngo salli ngo salata fard ngo ngiye gusari isala y'isengesho ngo ya adhuhuri ngo arba rakaat ngo ingogora kango enye ngo nyuma ya imamu n'umusigiti munyabara nawe uvugaga biri kumvikana icyo ni iki ni igihimbano kuko twabonye ko atalafuzu biniyati bid'a twabonye yuko kuvuga umugambi ni iki ni igihimbano kuvuga umugambi ni iki ni igihimbano lianna niyata mahalluha alqalb kubera ko umugambi aho uba ni hehe ni mu mutima nagari ngo uvuge ugiye gusari adhuhuri cyangwa al-asr cyangwa al-maghrib wowe urabizi hehe urabizi mu mutima singo ngo uze ngo uvuge ubivuga mu magambo mu bihimbano byakunda gukorwa na bamwe bashaka kuba bakora muri iki gihe harimo ibihimbano byo kwizihiza ivuka ry'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'Imana ntiyabikoze ntiyigeze yizihiza ivuka rye abasahaba ntibabikoze n'ababakurikiye ariko bamwe mu bantu bagerageza gukora icyo gihimbano muri ibi bihe turimo Allah aturinde kuba muri abo ngabo Allahumma amin ibihimbano ni byinshi mu bihimbano abantu babajya bakora bamwe mu bantu barifata bakaba basengiza Allah subhanahu wa ta'ala kuresha zikari intumwa y'Imana itigeze inakoresha bagakora icyo bita ngo zikrul jama'i ibyicaro byo gusingiza Imana bari hamwe bose ibyo ntago byabagaho kugeshinwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kereka
aho bizwi ko abantu bavugiraga icyarimwe harazwi birikumvikana ariko niba ushaka gusengeza imana singeza imana uri wenyine singeza imana aho uri hose waba uri ku musigiti waba uri mu rugo si ngombwa ko tuza twese tukaza kuvuga subhanallah icyarimwe ngo turi gusengeza imana kereka turi kwiga wenda singo twese tuvuga ngo subhanallah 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 birikumvikana kubera ko nubundi ibada ukoze uri na wenyine keke ifite gihamya itubwira kuyikorera hamwe sibyo nkuko tuza gusari hamwe ariko ubundi ibada ukoze uri na wenyine ni nayo iba iguhaye ituze ni nayo iba ifite agaciro kwa Allah subhanahu wa ta'ala birikumvikana nabyizewe ko uyezereje Allah subhanahu wa ta'ala nago unayikora kugira ngo abantu bakurebe ko azikari nta nubwo zivuga ngo abantu bakumve birikumvikana ibihimbano rero abantu bakorana byinshi cyane ntabwo wenda byose twabivuga muri uyu mwanya ngo tubirangize naam ibihimbano rero ntabwo ari byiza mu dini w'Islam tugendeye kuri hadithi tumaze kubona ndetse turebe hamwe nibyo byago abantu b'ibihimbano bafite yaba hano ku isi kuya kubarakariwe na Allah subhanahu wa ta'ala ijuzaza ni kintu gisha wakoze ibigendeye kuri gihamya kare byinshi Qur'ani ruzuye iraguhagije hadithi zihari ni nyinshi cyane wasomye sahih bukhari uburamo uko wagaragira Allah subhanahu wa ta'ala wahisomye urayirangiza sahih muslim wayirangije sunan abu daud wayirangije sunan nasa'i wayirangije nabi ayito byose twabonye harimo hadithi nyinshi kandi zirimo azkar gusingiza imana zirimo kugaragira imana mu buryo bugiye butandukanye bikumvikana islam kubwi ibyo rero tujye duhazwa na qur'an na sunna z'umwe imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam icyo hadithi twongora rero nasone mbere ariko reka tureye mu ncama cy'icyo hadithi twungura icya mbere guhimba mu dini ntibyemewe ni haram ubwo yuhembye ubukozi iki koze icyaha kabiri icyari cyo cyose tutasigiwe n'intumwa cyangwa abasigire be aribo bande abasahaba twa twabivuze niki ni gihimbano gatatu ububi cyangwa ubwiza bw'ikintu bigaragazwa n'itegeko muri Qur'an cyangwa Sunna cyangwa iby'abasigire aho niho tuvoma birikumvikana muri Qur'an muri hadith cyangwa se wenda bari abasahaba babanyintumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kane idini ya Islam iruzuye bityo ntikeneye inyongera iyariyo yose twa twabivuze twatanze na gihamya Imana yuzurije idini intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam gatano kongera cyangwa kugabanya bigomba kuba bifite ishingiro na gihamya haba muri Qur'an cyangwa muri Sunna cyangwa mu migenzo y'abasangira ngendo n'abasigira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bavandimwe nyuma y'izi gihamya n'ibi bisobanuro urinde wo gukomeza guhimba mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal Allah rako aravuga abazati ese nyuma yukuri niki kibagi hari uretse ubuyobe nibo bamaze kubona ukuri hari kindi gikenewe uretse gukurikira ukuri yuda kurikira ukuri ikindi igisigaye no kugwa hehe ngo mu buyobe yuzanya amaranga mutima mu dini y'Imana ntago azana amaranga mutima reba ikintu banzubaze niba ushaka kuba umuislamu mwiza uvuga iti iki kintu kirahari mu idini kiri muri Qur'an nusanga kidahari ubaze kiri muri hadithi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam no kibura muri hadith ubwo ati hari umusahaba nibura waragikoze cyangwa wakivuzeho birikumvikana nama aho ngaho uzabaho utuje wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in